Hi guys, my name is Desiree Nkuko Mubizi. Ndi kuri Precision TV. Reka twongere tubabwire ngo twaje ibiganiro bigiye kuza mufuririzo. Abantu rero badukunda, abantu bakoze subscribe, ni ukuri by'agaciro kubona muri bamwe badukurikira 14,000 hafi na 500, ni ukuri muri abagaciro. Ibyiza cyane, tugiye kusubukura ibiganiro byacu. Twagarutse akenshi umuntu aba ari muri byinshi, cyane ko wenda n'abantu bajya bagira gutya. Anyways, ubu ngubu narabyaye, mfite umwana niyo naende kwitaho, ariko ibiganiro byagarutse. Reka mbabwire rero, niba utarakora subscribe, ubu wayikora, kuko noneho ibiganiro bigiye kuza every week. Dufite tuzadukora n'abarimo ba Jado, ba Esther, ndetse n'abandi bagiye batandukanye. Ni crew nini igiye kuzajya ibagezaho ibiganiro buri cyumweru, tuzatubahereza video ndetse n'ibindi bitandukanye. Ikindi kigeretseho, ndagira ngo mbwire abantu bo muri Austin abakora amafoto cyangwa se bashaka gukoresha amafoto, turahari kugira ngo tubafotore neza cyane. Crew yose zabiri kumwe natwe, ntaho haba ubukwe, birthdays, ibintu bigiye bitandukanye, tuzatubageraho nka Precision TV ndetse n'ibindi mwakenera. Reka nongere nshimire mugenzi wanjye dukorana, Kalisa Bahati, ahari ni ukuri turagushimiye cyane. Ikindi nanone, reka nongere nibutse abantu badukurikiye mu by'ukuri, reka turebe video zose tunyuzamo tugira gute. Nibyo, nagarutse rero, ni Precision Lifetime, nicyo kiganiro cyacu tuzadukorana turi kumwe n'abashyitsi. Reka nongere nkubwire ngo ejo n'ejo bundi video ya mbere iraba yaje, zizajya ziza buri cyumweru video. Reka ngushimire rero uwo wakoze subscribe already, nankubwira ngo ushobora no kwisharinga, ndetse niba hari n'igitekerezo ushobora no kuri kucyohereza. Nimero yacu irabiri hepfo hano hasi muri comment section below. Murakoze cyane, njye ni Desire. Reka mbabwire ngo Imana ibahereze umugisha aho muri hose.